kuvugwa ibibazo by'ingutu byugarije uburezi by'umwihariko ubw'abafite ubumuga. Kasi Ndacyayisenga adufite byinshi kuri iyi nkuru. Abanyeshuri bafite ubumuga baba bakeneye kwitabwaho mu buryo bwihariye, ndetse muri iki gihe gahunda ziriho muri politiki z'uburezi mu Rwanda zitegeka ko biga mu mashuri amwe n'abadafite ubumuga. Nyamara abarimu bahuguriye kubigisha ni bake. Niyonzima Jean de Dieu ni umunyeshuri ufite ubumuga bwo kutabona, avuga ko ikibazo cy'ubushobozi n'imyumvire y'ababyeyi ari byo bishobora gutuma umwana ufite ubumuga atiga. Mbere na mbere ababyeyi imyumvire baba bafite yo kumva yuko umuntu ufite ubumuga ntacyo yabashoboye baba bayikuyemo, kuko nkanjye ndi urugero rwiza rwo kuba nahamya ko kuba ufite ubumuga atari ukuba ntacyo ushoboye. Rero nashishikariza abandi bana bafite ubumuga nabo kuba bakwiga cyane bashyizeho umwete, ndetse bakumva yuko banakora ibirenze bakagera kure, kuko disability is not inability. Bamwe mu barezi n'abayobozi bafite mu nshingano kurera aba bana bafite ubumuga bagaragaza ko nubwo biba bitoroshye ariko bakora ibishoboka ntihabeho ubudaheranwa kuri bo. Murakoze, icyo ni ikibazo cyiza. Uburyo mbigisha ubusanzwe ngerageza kuvuga bisobanura rero ko imbogamizi yo kumubwira ibyo ndi kumwigisha niho kiba ari ikibazo. Hanyuma nkanandika cyane, explanation nkazitanga nandika cyane. Hanyuma abo banyeshuri ndi kwigisha bumva mpitambagira inshuti nkatangira kubigisha ururimi rw'amarenga kugira ngo ahite bahinduka n'abasemuzi banjye at the same time. Hanyuma namubaza akansubiza mu rurimi rw'amarenga cyangwa akandika. Muri ibi biganiro Madame Julienne wari uhagarariye umuyobozi mukuru wa REB yagaragaje ko hari icyo bateganyiriza abana bafite ubumuga, kuko bateguye inkoranyamagambo izabafasha mu myigire yabo. Rero hari inkoranyamagambo y'ururimi rw'amarenga, nayo ni ikintu gikomeye twabashije kugeraho. Ahahuguweho n'abarimu 1000 ku ikubitiro yatanzwe no mu mashuri. Iyo nkoranyamagambo ikiza cyayo iri kumwe na video yigisha abarimu bose babishaka gukoresha ururimi rw'amarenga, kandi ni amarenga y'Ikinyarwanda. Umuyobozi mukuru muri Minisiteri y'Uburezi Hose Baguma nawe avuga ko bateganyiriza abarimu amahugurwa kugira ngo bongere ubumenyi mu bikoresho bikoreshwa mu rurimi rw'amarenga. Icyo rero dushyiraho umurongo ni uko abarimu bose bagomba guhabwa ayo mahugurwa. Hari abamaze kuyabona ariko hari na benshi batarayabona. Ariko kuri gahunda y'amahugurwa bahabwa abarimu, ubwo ndavuga abarimu bari mu kazi bigisha deja bamaze kwiga batazi ariko n'abandi dutegura. Imibare ya Minisiteri y'Uburezi igaragaza ko mu 2017 amashuri atari afite ibikorwa remezo n'ibikoresho byifashishwa mu kwigisha abana bafite ubumuga yari 3,955, ariko mu 2022 yaragabanyutse agera ku 1,541. Abarimu bahuguriwe kwigisha abanyeshuri bafite ubumuga baracyari bake cyane, kuko mu 2020-2021 hahuguwe abangana n'ibihumbi 12,243, mu gihe mu mwaka wakurikiyeho umubare wazamutse ukagera ku 15,569. Kasiye Ndacyayisenga, Patrice TV, i Kigali. Reka tubanze twamamaze tugaruke twerekeza no makuru avugwa hanze y'u Rwanda.